urukundo ruvanze n'ingiro z'imibereho bibasha kugenda ishusho y'impinduka zifatika. Kurikira Think Again ishingiye ku nkuru y'uruhererekane hagati ya P&M ku isango stari buri cyumweru saa 9:45 z'umugoroba ndetse no kuri YouTube channel yitwa Think Again. Think Again. Think Again. Nongeye kubaha ikaze mwese mudahwema kubana natwe kujya umwe hari ko mwe mukunda Think Again ishingiye ku nkuru ya P&M. Mu gice cy'ubushize twabonye uburyo P yatewe utwatsi imbere y'ibirahure byuzuyemo icyo kunywa. Twabonye uburyo kubyakira byamunaniye kugeza n'ubwo afashe icyemezo cyo kuboroka nimero ya M. Ariko ubwo twaganaga ku musozo twumvise ijwi ry'inshuti ye kuri telefone asa n'umuhumuriza. Ariko man, wari uzi ko gushongeshereza ibyifuzo byawe muri wowe kandi ukabikora ushecetse ari ryo kosa rikomeye umuntu yakwikorera. Ikaze kuri episode ya kabiri ya Think Again ishingiye ku nkuru ya P&M muri kumwe n'Uwiringiyimana Patience. Iri jambo ryakomeje kubunga mu mutwe wa Pinki Sereri yashyira telefone hasi akomeza gutekereza. Mu kanya gato muri we ubona arasa n'uwungutse igitekerezo. Abahanga bavuga ko kimwe mu bintu bishobora gufasha umuntu gutsinda ibigeragezo byo mu bitekerezo ari ugukora siporo. Dore ngo kuko P nawe yacometsemo umwambaro wa siporo yambara vuba na bwangu akazipana arafata umugozi atangira gusimbuka. Agacishamo agakora udupompaje agasubira ku mugozi agasimbuka ariko mu maso he ukabona akomeje gusa n'uwabihiwe n'ubundi ariko akiyumanganya. Uko akora siporo ryajwi rya mugenzi we ryakomeje kumuza mu mutwe. Rimwibutsa ko gushongereza ibyifuzo byawe muri wowe kandi ukabikora ucecetse ari ryo kosa rikomeye umuntu yakwikorera. Ku rundi ruhande M nawe ntago yaratuje. Mu rugo haba yabaga ari mu turimo dutandukanye ariko mu by'ukuri ubona adafite umutekano. Agacishamo agahamagara nimero ya P ariko ikanga gucamo akamwandikira utu message ariko message zikanga kugenda. P nawe aho yibereye mu rugo umwitoza wumereye nabi nyuma y'iminota nka 35 akora siporo yaje kuzisoza ubona sa n'uwahindutse mu maso. Vubona bwangu yinjira mu nzu yiwe yicara mu ntebe asa n'uruhuka. Afata akanya gato gasa nko kwitekerezaho arangije afata telefone ye bigaragara ko agiye kuborokora M nyuma y'igihe kirekire yaramuborotse. Ubwo muzi byamubayeho yabaye akimuborokora message za M zaje zisukiranya zimwe yamwandikiye zose zaziye icyarimwe. Zimwe muri zo yaramubazaga ati amakuru P mbese umeze ute ko nakubuze kuri telefone. Zikomeza kugenda ziza gahoro gahoro agenda zisoma. Nubwo zari nyinshi ariko imwe gusa niyo yakuye umutima P. Ubona arasa n'utunguwe cyane ariko kandi bimutera kujya mu rujijo. Iyo message yaravugaga iti none se kutambwiye uko ubyumva ibaruwa nahaye umuntu ngo akuzanire ntago yakugezeho. P akimara kubona iyi message ibitekerezo byamubanye byinshi koko atangira kwibaza iby'iyi baruwa. Nyuma y'agahe runaka byibazaho agira gutya yibuka kubwo yari akiri mu bihe bigoye hamwe yari yarigunze nta munezero hari umusore wigeze kumuzanira envelope imwe ijyamo impapuro akamubwira yuko hari umuntu wayizanye agasanga adahari. Yibuka neza ko iyo envelope bamuhaye atigeze ayisoma ndetse ntiyabasha no kwibuka ahantu yayishyize ariko akibuka yuko atigeze ayisoma. Byatumye atangira gushakira mu nzu hose akubita hirya agaruka hino ariko envelope arayibura. Ahagarara akanya gato abitekereza yitonze maze ubwenge bwe bumwibutsa neza uko byagenze. Yibuka ko envelope yayijugunye maze ikagwa inyuma y'intebe yo muri salo. Ku bw'amahirwe koko arebye inyuma ya ya ntebe ya envelope ayisangayo. Vuba na bwangu aba arayica akiyafungura n'igihunga n'amatsiko menshi maze aca bugufi yicara mu ntebe atangira gusoma amagambo yanditswe muri iyo baruwa. Yari baruwa yandikishije intoki bimwe bya kera ku buryo no mu ntangiriro yatangizwaga na ya magambo twakoreshaga kera ati ku nshuti yanjye P amakuru yawe umerewe ute ibintu nk'ibyo. P yakomeje gusoma iyo baruwa maze atangira kugira emosiyo z'ibyishimo bivanze n'ubwoba ariko biza kuba gahebuzo ubwo yageraga kuri paragraphe ya kabiri. Umva ibyari byanditse muri iyi paragraphe. Urabizi twari inshuti kandi cyane uburyo buri wese yabonaga ko nta buryo rya hagati yanjye nawe. Mbabarire kuba ntarahise nemera icyifuzo cyawe
ariko suko nari inkanzi cyangwa ntari intewe ishema nawe wambere inshuti imyaka ibiri irashize uri umusore w'igikondoro pe kandi nterwa ishema n'umurava ugira mu kubungabunga umubano wanjye nawe nkwandikiye ngira ngo gusaba imbabazi hari ikintu ntigeze nkubwira mu gihe cyose tumaranye ari nacyo cyatumye ntemera ko dukundana umunsi twongeye guhura nzakubwira kandi uzambabarire nta kundi nabigenza pe P akimara gusoma aya magambo yaragaga yamera nk'ufashwe n'ikinya mu birenge ahumeka insigane biramucanga akibaza ikintu M yamuhishe mu myaka yose bamaranye akibaza icyo kintu cyatumye M yanga ko bakundana mbese ukabona byamubereye urujijo birumvikana nta kindi cyari mu mutwe we usibye gukora ibishoboka ngo ahitahura na M vuba na bwangu dore ngo kuko yatangiye ku mutelefone ariko kubwa amahirwe make telefone ya M ikanga gucamo umusore bimubera ihurizo ariko basi ukabona mu maso arasa n'utangiye gukira ariko akigaragaza ko afite urujijo kubyo amaze gusoma mu gice cya mbere twabonye ko M ari umukobwa uvugisha ukuri mu byo avuga hafi ya byose ntababeshye nti ubwoba no kumenya ikintu M yahishe P ku buryo bituma atemera ko bakundana kandi bigaragara ko mukunda ubuse koko nibahura M azatinyuka mu bwiza ukuri bizaba byakunze ko bahura sahubwo kumbona telefone ya M itarimo gucamo none yaba yaramuborotse nawe gusa uko biri kose ndumva nizeye ko M azabyitwara mu kigabo kandi uko biri kose aho kwemera gukundana n'umuntu ariko ntumubwire uwo uri we wanyawe kiza nuko wamwiyereka ukuri yakwemera kubigukundira mugakomeza urugendo yabikwangira nabwo ubuzima bugakomeza naho ku ruhande rwa P ndetse n'undi wese ujya yitwara nk'uko yitwaye mu gice cya mbere namubwira ko ikiruta byose kandi cyiza rugutuza mu mutima kabone n'ubwo ibyo wifuzaga kugeraho utabigezeho nk'uko wabiteganyaga haba mu kazi mu rukundo mu iterambere ndetse n'ibindi tuba twifuza kugeraho mu buzima iyo twanzwe cyangwa tugasubizwa inyuma n'abo twari twizeye ko batabikora aho kanya dutangira kwiyumvamo ijwi ritubwira ko twigijwe kure y'ibyiza byari bidutegereje gusa ni muri ibyo bihe bigoye tuba tugiye kubonera amahirwe akomeye yo kongera gutekereza kwishakamo izindi imbaraga ndetse no kongera gufungura imboni z'imitima yacu kubona ibirenze ibyo twabonaga n'ababeshye ndumva mfitiye impungenge P ndimo ndibaza ukuntu azaba ameze umunsi azaba arimo kumva ibanga M yamuhishe mu myaka ibiri yose bamaze bafitanye ubushuti niba nawe ufite amatsiko nkanjye ntuzacikwe na episode ya gatatu kuri Think Again ishingiye ku nkuru ya P&M mugire ibihe byiza mwari kumwe n'uburinzi Imana patience.